nongeye kubifuriza ibihe byiza nshuti bakunzi babaho neza TV, nongeye kubifuriza kugubwa neza, nongeye kubifuriza gukomeza kumererwa neza aho muherereye hose. Nibisanzwe muri kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima Pa Jojo, bahaye ikaze mwebwe mwese mukunda kutwereka ko turi kumwe gatanu kuri gatanu, mwebwe mwamaze gukanda kuri subscribe cyangwa abone, mwebwe mutwandikira aho ngaho muri comment, mwebwe mutwandikira ubutumwa bugufi, mwebwe muduhamagara munyuze kuri iyo nimero, mwebwe mwese muri abagaciro. Hari umukunzi wacu rero wari watwandikiye muri comment avuga ngo mujyanama wazatubwiye imyaka yawe. Nagira ngo rero wowe udukurikiye nawe andika hasi muri comment, hanyuma ugereranye uvuga uti ngewe nkurikije uko nkubona mbona ufite iyi ngiyi, hanyuma ubutaha nzaze nkubwira iya nyayo, kugira ngo turebe kuko niba ibyo tuvuga mubishyira mu bikorwa. Ukuvuga ngo rero nawe andika comment yawe uvuga uti ngewe ndabona mujyanama ufite imyaka iyi n'iyi, hanyuma muri video y'ubutaha nzaze basubiza mbabwira imyaka ya nyayo, kugira ngo tujye tugendana akantu ku kandi muri byose, tuzajye tuba turi kumwe muri byose. Tudatinze hari umukunzi wacu uri mu karere ka Kayonza yaduhamagaye atubwira ko afite umubyeyi ufite ikibazo cy'amaraso make. Uyu munsi ngiye kukwereka uko wakongera amaraso ukoresheje Salisa. Ni Salisa nyirango murayibona. Ukoresheje Salisa ugakoresha igi, ugakoresha inshyushyu. Aya ni amata y'inshyushyu. Rero ni ukuvuga ngo niba uri umuntu wakoze impanuka ukava amaraso menshi, niba uri umuntu wabyaye ubazwe, niba uri umugore wabyaye ubazwe hanyuma bakubaga ukava amaraso menshi, ibi bintu ni ingenzi kuri wowe. By'umwihariko abantu bajya kongeresha amaraso kwa muganga, hari abantu buri mezi atatu bajya kwa muganga bakabongerera amaraso bitewe n'ikibazo runaka bafite cyangwa ari ubundi burwayi butuma amaraso yabo aba mabi, bikaba ngombwa ko amabi bayakuramo bagashyiramo ameza. Ni ukuvuga ngo wa muntu ugira amaraso mabi hanyuma y'amaraso akaba yakwandura bakayavoma bakayakuramo bagashyiramo andi, uwo muntu wese ufite ikibazo cyo kunanuka bikabije bitewe n'amaraso make, wa muntu ufite amaraso make atuma adashyira uturaso ku mubiri nk'uko Abanyarwanda bakunda kubivuga, ibi ngibi bizagufasha kandi mu gihe uzajya ubikora neza ukurikije amabwiriza. Ni ukuvuga ngo rero ukuntu bitegurwa n'uku nguku. Ukuntu bitegurwa n'uku nguku, birebe neza ubyitegereze, ufate igi karimena, hanyuma wamara kurimena karikoroga neza, karikoroga neza, mwese murazi gukubita igi, karikoroga neza witonze, karikoroga neza rikanoga. Urabona ni igi ryo bakunze kwita irinyarwanda, igi riba rifite umuhondo. Buriya si byiza ukoresha amapondezi, amagi ayo twita amanyarwanda cyangwa ayo dukunze kwita amanyarwanda afite umuhondo. Uyu muhondo ni ingirakamaro, uyu muhondo uvura indwara nyinshi zitandukanye, uyu muhondo ufite amavitamine menshi cyane, tuzagenda tubasobanurira, tuzagenda tubabwira akamaro ko kuba wakoresha igi rifite umuhondo kurusha uko wakoresha igi risa umweru cyangwa ibyo dukunze kwita pondezi. Hanyuma iyo igi rimaze kunoga neza, ufata ya Salisa yawe, iyo ni insirimu, uzi kuyipfundura okay. Hanyuma wamara gupfundura Salisa ukayishyiramo, ukayishyiramo igi
Kaishira murugo se yose. Kaishira yose warangiza ugakoroga. Ugakoroga ukayikubita ikanoga ukayivanga neza n'igi. Ukayikubita ikanoga ukayikoroga neza rwose ikanoga igi na salisa bikivanga. Uri kubona ko byavangitse neza ngira ngo muri kubireba. Ango uri kubireba ko byavangitse ayikubita bikanoga neza bikivanga igi na salisa bikivanga, ukabona ko byabaye bimwe byabaye igikoma. Noneho iyo bimaze kunoga uhita ufata ya nshyushyu yawe ugasukamo wango abari igice cya litiro, hanyuma ugakubita neza ugakoroga. Ugakubita neza ugakoroga ukavanga neza neza witonze rwose ku buryo ubona ari akaji k'agakokiteri keza rwose. Urumva ntabwo muri kuyibona neza cyane. Urayibona neza cyane, murayibona ko kabaye akaji keza cyane gasobanutse. Kubita neza igi salisa n'inshyushyu bikivanga ku buryo ubona ko kabaye akaji keza. Akaji keza, hanyuma uru ruvange ugomba kurunywa gatatu mu cyumweru, ntago ari buri munsi. Ntago mubwiye ngo uyinywe buri munsi, ugomba kuyinywa gatatu mu cyumweru. Wow, iraryoshye cyane rwose. Ni ukuvuga ngo rero wa muntu ufite ikibazo cy'amaraso make, wa muntu ushaka kubyibuha mu gihe gito, wa muntu akubwo ni ukuvuga ngo ni wa muntu unanutse kubera ko afite n'ubundi cya kibazo cy'amaraso make, wa muntu ugira ibizungu akarwara isereri akaba yanakwitura hasi bitewe no kubura amaraso bitewe n'amaraso make, ibi ngibi agomba kubikora gatatu mu cyumweru. Kuvuga ngo ni wowe uhitamo umunsi uri bubukore, ukagomba kumenya ko ari iminsi itatu mu cyumweru atari buri munsi. Murakoze cyane, mwari kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima Pajojo, uhora mbifuriza kugira ubuzima bwiza. Kanda kuri subscribe cyangwa sabone kugira ngo utazacikwa n'ibindi byiza tuba turi kugutegurira mu buzima bwa buri munsi, kugira ngo uzajye ubasha kudukurikirana buri kiganiro dushyizeho gite kikugeraho aho wibereye. Murakoze cyane, Imana ibarinde. Ushobora kudukurikira kuri Facebook, naho ni Baho Neza TV. Ushobora kudukurikira kuri IG, kuri Instagram naho ni @BahoNezaTV. Aho hose namwe bakunzi bacu mudukurikirana kuri YouTube, ndabashimiye cyane. Aho muherereye hose, Imana ibarinde, naho ubutaha.